kusakusa tatuzi kumwanze yatwinjirana akaba yadutihungabanya umutekano ubwo rwanda kamakinga turahora uko governor yabivuze ubwo nawe turi maso n'ingabo ziri maso kubyo twabonye kidasanzwe ikayimenya umwe wese ushobora kuba yinjiye mu mudugudu kugira ngo dutahure ushobora kutwinjirira wari we wese kugira ngo tuburizemo ibyaha n'imigambi abashaka gukora yo kutugeza ahantu habi iyo tubibonye kare tubimenyesha inzego tugasangira amakuru yego twabashishikarije kugira amakenga kuko duturanye nyine na Honorable Governor aha ngaha mumaze kugirana ibiganiro n'abaturage bo mu mirenge itatu no murenge wa Cyanzarwe no murenge wa Busasamana ndetse no murenge wa Bugeshi ni ibiganiro byari bigamije iki ni ibiganiro bigamije nubundi kwegera abaturage ibiganiro bigamije kwegera abaturage tubasanga aho bari mu mirenge yabo kugira ngo tugire ubutumwa tubagezaho ndetse turumve nibibazo byabo cyane cyane nk'abaturage baturiye imirenge hano imbibi na n'igihugu cya yana igihugu cya Kongo n'ibiganiro tugiye gukomeza kugirana n'abaturage muri rusange ariko cyane cyane abaturiye imirenge kugira ngo tuganire ku bibazo by'umutekano tuganire ku bibazo bisanzwe by'abaturage n'ijambo ryanyu mwongeye kubashishikariza kugira amakenga kubera iki yego twabashishikarije kugira amakenga kuko duturanye nyine na bundi uri ku mbibi nibyo twavugaga ubundi ugira amakenga kuko haba urujya n'uruza hari abambuka badafite uburenganzira hari abanyarwanda bambuka bajya hirya hari nabo hirya bashobora kuza ino bakaba bashobora kuba baduhungabanyiriza umutekano twababwiye rero kugira amakenga kugira ngo uwo babona batazi bagira amakenga bifuze kuba bamubaza ngo uragenzwa n'iki uruwahe uturuka iki ayo makenga rero ni ngombwa nk'abantu baturiye Kongo tuzi ibibazo biri muri Kongo tuzi intambara iri muri Kongo abantu bashobora no kugira ingaruka kuri ku mutekano hano iwacu turagira ngo bagira amakenga nyine bumve ko umuntu babona batazi bashake kumenya ikimugenza ubwo butumwa mwari mwagiye n'abaturage ntabwo bwa bufite aho buhuriye n'ijambo wenda n'amagambo Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amaze iminsi atangaza ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda naho bihuriye kuko ibyo yabitangaje kuva kera cyane nibyo yivugira twebwe ibyacu turabirinda n'abaturage bacu turashaka nyine kubaho batekanye ibyo avuga arabivuga kuba twasuye abaturage ntawe bihuriye n'ibyo yatangaje ko ntagiye atabitangaje twebwe dufite gahunda yo kwisurira abaturage tukaganira nabo tukumva ibibazo byabo bafite tukabikemura hanyuma tukarinda cyane n'umutekano wacu abaturage murabasaba iki by'umwihariko turabasaba kugira amakenga no kutita ku byo bumva hirya ngo babe byabatera ubwoba bibe byatuma batajya mu mirimo yabo icyo tubasaba ni ukwizera umutekano dufite abawurinda dufite uko u Rwanda ruhagaze nibajye mu mirimo yabo bakore ibyo bagomba gukora ariko nyine barebe n'izo n'abo bantu bagenda rimwe bashobora kuba batazi cyane cyane bakajije y'amarondo twavugaga birinde na bya byatwa bya magendu bindi bya magendu bya no kwambuka imipaka nta byangombwa mu buryo butemewe muratangira mutwibwira ndetse n'icyo mushaka murakoze amazina nitwa Musafiri Ildefonse ngaba ndi umuyobozi w'umudugudu wa Bipfura akagari Nceri mu murenge wa Bugeshi uyu munsi mwagiranye ibiganiro na guverineri w'intara y'Iburengerazuba ndetse n'umujyi wakomojeho wagarutse ku kibazo cy'umutekano cyangwa cyo kuba muturiye umupaka kubera iki murakoze impamvu twabigarutseho cyane umutekano umupaka dutuye duturanye n'igihugu gikunze kudutera kenshi iyo bibaye ngombwa gikora akantu ko kugira ngo kitwereke ko tutabanye nabo neza
imuturanya atakubaniye byanze bikunze mama mugomba guhura kugira ngo mupange mure buryo mwarinda ibyagezweho ariyo nama uyu munsi rero twatwahuye n'inzego zacu turebera hamwe igiterambere by'agace dutuyemo no kureba uburyo twakaza umutekano w'imipaka yacu bivuze yuko mu gihangayikiye kukuba muturi umupaka ko icyo gihugu cy'abaturanyi uravuga ngo hakurya hari umwanzi aracyabateye ubwoba murakoze cyane byanze bikunze twebwe aho dutuye ibyo terambere tumaze kugeraho ni ryinshi kandi umwanzi wacu mu buryo bugaragara tumaze iminsi twumva na byigamba hari umuyobozi w'igihugu cya Kongo avuga ko ashaka kudutera kandi ashaka kudutera aho yanyura byoroshye na mu gace dutuyemo niyo mpamvu rero twe ngabayobozi n'abaturage hasi tuba tugomba kuganira tugakaza kuko ntabwo dushaka ko hari umuntu n'umwe ushobora kutumenera mu mupaka ngo azasenye iterambere tumaze kugeraho na cyane ko rikomeje nk'abaturage mwebwe mukora iki kugira ngo mwumve koko mutekanye ntawe wabasha kubatera murakoze twece dukora dufite irondo ry'umwuga rikora buri munsi saa ku saha tukagira ikayi mu mudugudu yabinjira n'abasohoka ikayi imenya umwe wese ushobora kuba yinjiye mu mudugudu kugira ngo dutahure ushobora kutwinjirira uwo ari we wese kugira ngo tuburizemo ibyaha n'imigambi abashaka gukora yo kutugeza ahantu habi iyo tubibonye kare tubimenyesha inzego tugasangira amakuru tukaba twabirizamo ya migambi yose mibi bivuze yuko kwa muturi umupaka mwumva yuko ntago musinzira igihe hari cyo turasinzira kuko dufite ingabo zikora neza byarondo rikora ry'abaturage ntiryunganira ingabo bivuze rero tuvuze ko tudasinzira twaba tugaragaje ko nda mutekano dufite turasinzira ariko bitatubuza no gucunga umutekano w'igihugu cyacu Fadasenga Jean Pierre umukuru mudugudu wa Muti mu murenge wa Chanza rw'akagari na Kangangara. Umudugudu wa Muti ni umwe mu midugudu twavuga yuko ituriye umupaka by'umwihariko. None umwebwe umutekano meze ute hari? Umudugudu wagira umudugudu ukoze ku mupaka wahanye n'umuntu w'ibintu rwa Shungwe. Umutekano uko tucunze bitewe n'uko muri Kongo baturuko shaka kugira ngo atagira itumenera mu kibaya ngaze gaduteshe umutwe ari kufite umwanzi FDLR kusa kusaha twaturutuba iturabuturage ababereye amaso yabona ikidasanzwe akaduha amakuru ariko tugahamagara ingabo ko zitwegereye bega umuturage ni ijisho rya mugenzi we tubonye umuntu udasanzwe turamubaza twabura ibyangombwa tukamugeza ku nzego zibishinzwe zikamubaza tukamenya havane hagana tugacunga umutekano gusasa 12 irondo ryatangiye buryo ndabapfa gutumenera namunamo duhana amakuru n'ingabo twicunga umutekano guverineri yabasabye kugira amakenga musanga byari ngombwa gukomeza kugira amakenga cyangwa nubundi mwumva ko mutekanye nta kibazo gihari yo turiye ku ruzi ubuzi kusaha kusaha wagera mu karuhama kwe duture ku mupaka rero amakenga turayahorana kusaha kusaha tatuzi ku mwanzi yatwinjirana akaba yadutuhungabanya umutekano ubwo rero amakenga turayahorana kuko guverineri yabivuze ubwo natwe turi maso n'ingabo ziri maso ku buryo twabona ikidasanzwe tukagikumira umwanzi muvuga ninde umwanzi dufite muri Kongo FDLR hako nani mpamvu yo kugira ngo tujye muri ibyo nta mpamvu yuko abanyarwanda aho tugeze aha iterambere dufite mu karere batubwiraga imihanda n'ibindi byiza biri imbere hanyuma turangiza tujye kuyobya ubwenge bwacu tujye kuyobya urubyiruko kandi muzi yuko iterambere ryose rishingiye ku rubyiruko ntambasaba rero yuko twese dufatanyije twabirwanya ikindi kikunda kugaragara hano ibintu bijyanye na fraude nivuga fraude ngira ngo abenshi bari burebe hasi kubera yuko uyu murongo wose wagira ngo niwe fraude ni dutunze fraude muzi yuko ntabwo yemewe kubera yuko itaduteza imbere ni ukuvuga ngo nitwemera fraude ikaza wa wundi wacuruzaga agacuruza neza ntazabona isoko ndetse na ya misoro twabonaga ituviramo ibitaro ituviramo imihanda ituviramo n'ibindi bitandukanye ntabwo tuzabibona ni yo ngo rero nazajya ku muntu ku giti cye ntabwo twese tuzayahura bivuze ngo rero turasaba twese dufatanyije twamagane fraude iyo myenda ya caguwa inkweto n'ibindi bitandukanye ndetse akanaziramo n'ibindi bitwangiriza ubuzima kunda cyane muri imirenge yacu
Sasamana Kanzarwe na Butyeshi. Hayo sije nibyo. Hari ubwo uzana furoti, uzana ikinyika cya furoti. Utasatse yinjije ahantu akaza agahisha wamenya abaje mwiki. Cyane cyane yuko twebwe dufite umwihariko wacu wihariye. Ndavuga iyi mirenge yacu muzi bihe twigeze kubamo mu gihe cyashize ari utabizi igihe twabayemo cy'abacengezi muzi umutekano twabuze noneho muzi yuko n'ibisigisigi byabo bigihari ntabwo mubizi muzi ko bari hakurya FDL n'abandi bakora hari ubwo iyo uretse umuntu akinjira akazana ibyo bintu kutitunga ko yazanamo n'ibindi byatugirira nabi tuzanamo n'ibindi byaduhungabanyije umutekano murashaka ariko tuva muri iri terambere ryiza twari dufite hano baturage beza nibyo twifuza nibyo twifuza oya nibyo tutifuza mureke twirinde ibintu ibyo ari byo byose byinjira mu gihugu cyacu binyuze mu nzira zitemewe nubanga izo nzira baba banyuzemo ntabwo zemewe kuba zitemewe rero tugomba gufatanya twese tukazifunga tukabyamagana kugira ngo ejo bitazaduteza ikibazo si byo ikindi navugaga cyane cyane muri iyo fulote hari byinshi biva hakurya nyine byazanaga iyo kanyanga cyangwa se izo nzoga zitemewe n'amategeko hari urwo rumogi ruza biza kutwicira ubuzima ariko hari n'ibindi natwe dutwarayo bitari ngombwa bishobora no kuduteza inzara nabyo bigiye binyuze mu nzira zitemewe aba numva yuko dufatanyije twese hano dukwiye guhagarika ibyo bintu bitemewe n'amategeko tarino mu mico yacu ituranga hari ikindi najya ngo mvugeho cyane cyane muri Butyeshi ariko ndetse na hano kijyanye no gutema amashyamba dutwika amakara dutwara hakurya najya ngo mbibutse yuko nabo bitemewe kuko mu kwangiza ibidukikije ndetse hari n'itegeko rihana umuntu uwo ari we wese wangiza ibidukikije mbasaba yuko ntabwo tuvuga ngo gutwika amakara ntibyemewe biremewe ariko abiherewe uburenganzira byaba ari ishyamba ryawe ariko kikazira kikaziririza kujya mu ishyamba ritari ryawe rya leta ukajya kuryangiza kandi tuzi akamaro k'ibidukikije icyo bitumariye iyi mvura mubona n'ibindi byose iki kirere dufite nuko tuba twabungabunze ibidukikije sibyo ikindi najya ngusozezeho yavuga gavana ni ikintu kijyanye no kwambukiranya imipaka mu buryo butemewe kunyura muri izi nzira za pane najya mbabwire yuko ni icyaha gihanwa n'amategeko ndetse harimo n'igifungo hagati y'ukwezi kumwe n'amezi atandatu ndetse n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 500 ariko itarengeje miliyoni z'amanyarwanda rero kuba duturanye n'abaturanyi tukaba nta kintu dufite kitubuza cyangwa se cyatuma ujya kwambuka bikugoye ubwo ni ukwezi forasi boda ugenda ukambuka n'ahandi hose bisanzwe bikumva yuko ugomba kujyayo umenye ko bitemewe n'amategeko ababikora mukwiye kumenya yuko murimo mukora ibyaha kandi bihano ariko kubera aya miyoborere myiza y'abaturage bacu beza bumva bakumva ubuyobozi twumva ko atari ngombwa kugira ngo tubahane ni byiza rero yuko tubahagarika si byo ndagira n'izindi magambo cyangwa natinze dufatanye ibyo ni byo bibazo cyane cyane
tukunda guhura nabyo kandi bihungabanya umutekano wacu. Abasaba yuko dufatanyije twabirwanya kandi tukabirandura burundu, tukagira amahoro, tukabaho dutekanye, ibyo dukora bigatera imbere. Ikindi ni ikintu kijyanye n'ubujura. Ubujura, ubujura cyane cyane bwibanze mu myaka yacu ndetse tubora amazu n'ibintu, nubwo bwose atari bwinshi ariko nabwo burahari, bimwe mu bibangamiye umutekano. Kandi dufatanyije twabirwanya kuko ababikora barazwi, ntibazwi. Dufatanyije tugatanga amakuru, abo bantu bagafatwa, numva byadufasha kugira ngo turusheho kuba dutekana. Nta n'impamvu y'uko umwe akwiye kuvunika ashaka imibereho, none undi akaza agashaka guca mu nzira ya bugufi yo kugira ngo abone ibyo atabujije. Turabizi n'ababikora, n'abatuvamo, n'abo tubana nabo, dufatanyije rero nabyo twabirwanya. Nyakubahwa Gavana, munyemereye nagira ngo mvuge muri ibi byose twavugaga tubigizemo uruhare nk'abaturage, abayobozi. Nzi ko hano harimo abayobozi b'amasibo, abayobozi b'imidugudu ndetse n'ab'imirenge turi kumwe. Twese dushyize hamwe imbaraga, ibintu twabirwanya bikaranduka burundu mu mirenge yacu. Ariko twabirwanya gute? Nuko amarondo yacu agomba kuba akora neza. Ushinzwe gukora amarondo akumva yuko ari inshingano yishakira umutekano, ashakira umutekano umuturanyi we. Hari ntuza tumaze kumenyera nk'Abanyarwanda, aho dusaba buri umwe wese kuba ijisho rya mugenzi we, tugatangira amakuru ku gihe, sibyo? Tukamagana ikibi icyo ari cyo cyose. Dufatanyije rero numva yuko twabigeraho, tukagira amahoro, tukabaho neza. Tudakwiye kwemera, ubwo ndabwira ba mudugudu, ndabwira ba masibo, nta sibo na rimwe rikwiye kumva yuko cyangwa rikwiye kwemerera yuko ibiyobyabwenge, furodi n'ibindi bica muri iryo sibo. Tuvuze ngo ntabwo tubishaka, kuko ba bandi binjira hano ababikura hakurya n'ahandi banyura, ntibanyura aho dutuye, ntibanyura mu midugudu yacu, ntibanyura mu masibo. Tuvuze ngo ntitubishaka, ntibishoboka. Kuki twemera kuba reka muri se rya jambo bajya bavuga kuba insina ngufi cyangwa se kuba ntibindebe? Ni ukuvuga ngo n'ibi byo biyobyabwenge twavugaga, aba bantu bambukiranya imipaka mu buryo butemewe, abantu ba furodi n'abandi, kuki bakoresha isibo yacu kugira ngo banyuremo? Kuki abo bantu tubahamagana? Tubahamaganye nta yindi nzira yaboneka, sibyo? Ndagira rero ngo nsoze bashimira cyane, babwira ngo tugire umutekano, tugire umutekano. Aho murakoze cyane rero.